Usabwa amafaranga angahe kugira ngo ubashe kwegukana ino category ya E, ubashe kuba watwara ikinyabiziga cyangwa se ibinyabiziga bikururana, terrain vehicles? Usabwa amafaranga angahe? Ngiye kubakorera budget. Umuntu wayinsabye wese nizere ko agiye guhita asobanukirwa neza. Category ya E ihabwa nde? Ihabwa umuntu wese wakoze ikizamini agatsinda. Iki kizamini cya category ya E gikorwa ku muntu wese wari usanzwe ufite category ya C. Category E ni ibinyabiziga byose bitwara imizigo iba irengeje toni 12.5. Ikindi kandi, iyo modoka ya category ya E ikaba iri mu rwego rwo kuba yakurura ibinyabiziga yaba C, yaba D ndetse na B, izi zose yazikurura. Niyo mpamvu iyo ufite category ya E uba utwara ibinyabiziga bikururana. Category ya E, amafaranga usabwa muri rusange iyo ugiye kwiyandikisha gukora category ya E, utanga amafaranga 10,000 yo kwiyandikisha gukora category ya E, ariko ukaba usanzwe ufite category ya C. Category kandi ya E, iyo umaze kwiyandikisha gukora icyo kizamini, ujya gukora ikizamini wize iminsi 7. Iyi category, kino kinyabiziga, kugira ngo ujye kugikorera ugomba kuba wize iminsi 7 nibura, ukaba wishyura 300,000 by'iminsi 7 harimo n'ikizamini. Wumva ukuntu yoroshye. Hanyuma iyo umaze gutsinda, kugira ngo uyongereshe ku zindi, wishyura amafaranga 10,000 byo kugira ngo nyine ngo uyiretire ijye ku zindi, wishyura amafaranga 10,000. Ubwo bivuze ngo 320,000, category ya E urayegukana, ukaba wari usanzwe ufite category yihe? Ya C. Ntabwo wemerewe gukora category ya E udafite category ya C, birumvikana. Mu gihe uba uzi gutwara imizigo irenga toni 12.5, ubwo ubuzi uba ugenda no gutwara indi mizigo izaruta aho ngaho, ibinyabiziga bikuru. Nibyo bivuze ngo uzaba wemerewe gutwara no ibinyabiziga bikururana, ugiye gushaka urundi rushyi. Ikindi, zino category ziroroha cyane ku bantu bazikorera kubera ko wihugura iminsi mikeya. Ikindi kandi, zikoroha cyane ku bantu basanzwe batwara ibinyabiziga. Iyo usanzwe ugatwara imodokari, kwa kundi uba usamaze nk'umwaka udatwara ikamyo, ngo ugiye no gutwara ibinyabiziga bikururana, akenshi iminsi 7 iba mikeya, ikagusaba ko wongera indi minsi. Ariko amafaranga usabwa, budget yawe ni 320,000 gusa, iyi modoka ukaba category yawe wayibikaho. Menya kandi usobanukirwe amategeko y'umuhanda, mugane Action College, iyi modoka irahari. Murakoze.